abayobozi banyu impuguke n'inararibonye ibitekerezo byanyu tukakubariza ibibazo bizana umuturambye ikiganiro ubyumva ute kuri Kate Radio ibihe byiza abakomeje gutega amatwi Kate Radio by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro ubyumva ute tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyanone aho tugiye kubana namwe tukaganira tukungurana ibitekerezo ku nsanganyamatsiko twabateguriye tugiye kuvuga kuki tugiye kureka cyane kubijyanye na mubazi mu minsi yashize mwabonye itangazo ryaturutse muri rura ryagaragazaga ko mubazi bongeye kuzibyutsa mvuze kongera kuzibyutsa kubera ko twabonye inshuro ya mbere gahunda yo gukoresha mubazi iba hanyuma ntiyakomeza iza kugera hagati nyinira hagarara hanyuma nyuma yaho birongera birabyuka ku nshuro ya kabiri nabwo ntabwo tuzi uko byagenze baraza kutubwira hanyuma rero ku nshuro ya gatatu nanone mubazi bati zigomba kubyuka zigakora kandi nanone zikifashishwa kugira ngo bigende bite ntabwo ari byo bisubize baraza kutubwira hanyuma ndibaza nti ariko iryo tangazo rikimara gusohoka imbuga nkoranyambaga zakoze bimwe mujya mwita kwa hihi abantu baravuga kuri Twitter ku zindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye bati kubera iki ariko izimubaza ubundi kubera iki abantu bagomba kuzikoresha abagenzi bati ziratwiba abamotari bati ziraduhombya mbese hazamo ibintu byinshi ndicara ndatekereza ariko ubundi harya gukoresha mubazi n'inyungu zandi nicyo nakuyemo mu byantu bavuze byose ni inyungu z'umumotari ni inyungu z'umugenzi ni inyungu za nyine mubazi ni inyungu za leta ni inyungu zande mu byukuri ndavuga ntariko iki kibazo byendumva ntakibonera igisubizo reka ntumire abantu baze badufashe kubisobanukirwa niko gutumira rero abantu bari buze kudufasha kumenya ngo kubera iki ubundizo mubazi kuki zigomba gukoreshwa ese ubundi wazereka byagenda gute igihombo kirimo nizihe inyungu nizihe nijyo tugiye kugaruka wagendi Anne Marie niwe mwiza ariko turi kumwe n'abatumirwa bacu tugiye no kwakira barimo Arlette Rwakazina akaba ari umuyobozi ushinzwe guhanga udushya n'umutekano mu by'ikoranabuhanga yaje aturutse muri rura Arlette tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu akoze cyane Anne Marie hanyuma uretse Arlette turi kumwe kandi na Aline Uwamahoro akaba ari umutumirwa wacu waje aturutse muri yego Aline nawe tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu murakoze hanyuma uretse Aline na Arlette turi kumwe kandi na Ngarambe Daniel akaba ari umuyobozi wa ukuriye association z'abamotari mu Rwanda Daniel namwe tubahaye ikaze mu kiganiro ntabwo ari ubwa mbere Aline si ubwa mbere Arlette ni ubwa mbere ariko tuzishimira kongera kubakira ikindi gihe muri isanga hanyuma turi kumwe kandi n'abantu mwese mudukurikiye aho muri hirya no hino ibitekerezo byanyu nabibonye uburyo mudukurikiye mutwereka byose ndimo ndabireba mwamwe tubahaye ikaze kandi turaza no kubaha umwanya muri iki kiganiro turi kumwe ariko kandi nanone by'umwihariko n'abamotari abamotari nibo bakora aka kazi gakomeye ni nabo tugiye kugarukaho muri uyu mugoroba hirya no hino aho muri namwe tubahaye ikaze ibitekerezo byanyu turabisangira mu kiganiro hanyuma n'abandi mwese musige namwe tubahaye ikaze ariko noneho twihuse nagira ngo turebe kubera iki ubundi mubazi mubazi zabaye mubazi abantu barazigarukaho cyane kubera iki mubazi Arlette yakoze cyane Anne Marie reka ntangire mushimira na Kiti Radio yadutumiye kugira ngo dushobore kuganira n'abatwumva kuri iyi gahunda ya mubazi kubera iki mubazi mubazi nkuko wigeze kubyibaza ni ikintu gifitiye akamaro abantu bari mu byiciro bitandukanye harimo umugenzi harimo umumotari harimo n'umushoramari uzaniza umubazi ariko harimo natwe urwego nkarura rugenzura imikorere ya imitangire ya maservice na n'izindi zego za leta reka ngerageze ntere ku mugenzi ikoranabuhanga muri rusange cyangwa reka twibande kuri mubazi ni ikintu kituma serivisi igenda neza nko ku mugenzi hari ibintu iyo umuntu ajya gutega moto cyane cyane iyo bigeze ku biciro ubanza kuganira n'umumotari mukumvikana rimwe akaguhera ku giciro cyiza ubundi ariko yaba ari amasaha ya nimugoroba ahantu hataba moto ugasanga birangiye uhenzwe iyo hajemo ikoranabuhanga rero haza guhuza nk'ibiciro reka duhere ku biciro ugasanga igiciro ni igiciro kimwe cyemejwe kizwi kidahinduka
umotari atari buhindure cyangwa ngo na n'umugenzi ubwe ashake kugira igiciro asaba gutanga ugasanga nanone na wa mwanya wo gucirikanya ni ibintu bihise byoroha serivisi ikihuta icyo ni kimwe ikindi ikoranabuhanga niko iyo rikoresha ni nako rikubikira amakuru amakuru menshi cyane nk'iyi mubazi wenda yiga moto baraza kutubwira hari ibikoresho bituma moto ibizi umuntu abazi iyo moto ahiri yavuye he yagiye he yahagurutse ryari ibyo byose ni ibintu bishobora gukurikiranwa kubera ko turiho dukoresha ikoranabuhanga so mu rwego rw'umutekano ubuze ugutwara abagaragara ahajya na ahava n'ahajya ku buryo iyo habaye ibyago hakagira nk'ikosa riba biroroshye cyane ko umuntu amenya ese umuntu ninde yari ari hehe ubwo ni ku rwego rw'umutekano reka ngaruke noneho no ku rwego rwo ku no kuri ku byo kwishyura ukoresheje ikoranabuhanga aribyo dukunze kwita cashless cyane cyane muri iki gihe dufite n'ikibazo cya covid ikoranabuhanga niryo ridufasha kugira ngo abantu bishyure bakoresheje ikoranabuhanga nta mafaranga bakozeho umuntu akishyura iyo rero wishyura n'ikoranabuhanga hari kumenya ku ibintu birihuta ukamenya amafaranga bakoresheje nanone wirinda covid ikindi kintu cyiza cyane nanone wenda ndabaza kugarukaho ni ikoranabuhanga rizamo n'icyo nako kantu twita GPS kaba muri iriya mubazi bituma umugenzi ashobora kuba yicaye ahantu agatumaho moto ikazi kahamusanga ashobora kubikora atelefonye kuri abo bashoramari bazanye za mubazi haba hari amatelefone cyangwa bagakoresha ibyo twita application muri telefone so ni ikintu cyiza cyane gituma serivisi nanone inoga kurusha ubwo mvuze wenda ku mugenzi gusa n'umumotari ni kimwe kuba ashobora kuhazamo sekirite ku mumotari ya moto ye ntawe ushobora kubiba biba bigaragara ngarambaraza kubabwira cyane kuri ibyo hari kuvuga ngo iyo nkoresha cashless amafaranga uko nyakira uko nyakoresha biragaragara bikaza gutuma ibi bigo by'abashoramari cyane cyane za banki n'izi za ibigo by'itumanaho bashobora kugira ibikorwa bagenera abo bamotari ni ikintu cyiza cyane nanone kandi n'ibyo byo guciririkanya niba igiciro ari kimwe usanga nanone motari hari ahantu yagomba guhendwa nka kwa kundi bagenda ahantu bagaruka akavuga ati reka nakire make ibyo urumva ko noneho azaba afite igiciro kidahinduka ndangirije kuri twebwe aba urwego nka rura cyangwa abandi bafata ibyemezo ikintu ikoranabuhanga ikintu kidufasha ni amakuru ubonera ku gihe mu cyongereza babyita real time amakuru ubonera ku gihe nta ni ikintu gikomeye cyane iyo ushaka gukora igenamigambi ni ukuvuga ngo niba nshaka kumenya moto reka ntange urugero moto zikoresha umuhanda wo kuva mu mujyi ujya i Gikondo cyangwa ndashaka kugira ikintu mpindura kuri uriya muhanda ubundi byakagombye byakabaye ngombwa ko nshaka abantu bakahicara bakabara moto bakabara imodoka ariko dufite iryo koranabuhanga ni ibintu nshobora kuvuga ngo uyu munsi iyi saha ndashaka kumenya mu moto yanyuze muri uriya muhanda nkahita mbimenya ku kanya tugahita dushobora gufata icyo cyemezo cyo kuvuga ngo ese uyu muhanda turawuhindura ese ibintu biragenda bikagera no kuvuga no mu biciro biragenda bikagera no kuvuga ngo umugenzi turamuha iki ni ukuvuga ngo icyo uko bidufasha mu igenamigambi ni nako bigenda bikagera kuri wa mugenzi nanone uri bubyungukiremo urakoze cyane turakomeza tugende tunabigarukaho hanyuma ugaragaje ibyiza rwose birimo aha hantu bitumye nibaza nti iyi ni inshuro ya gatatu hagiye kubaho navuga ko ari nko ku
kubyutsa ni inshuro ya kabiri kibyukijwe ariko si ya kabiri kibaye ni inshuro ya gatatu igikorwa kibaye cyo kubyutsa ibi byamubazi byigeze kubaho mbere hakiri yego yonyine hanyuma nyuma ejo bundi byarongiye biraba bwa kabiri harimo n'abandi bafatanyabikorwa na navuga kubera ko nubwo batari hano mu kiganiro ariko ntabwo ari uko twabaheje ahubwo twarebye navuga ko twarebye ndayabukura ibari byiza kuko buryo umuntu afite igihe kinini amaze n'uburambe n'ibibazo byinshi bimugarukaho ukareba rero ko ari abantu bakeneye kugira ibyo babaza byinshi kuruta undi ugitangira utaranagira byinshi cyane yatangira kubaha hanyuma icyo gihe byarabyutse nabwo bimaze kubyuka birongera nabwo birahagarara ubu nubwa gatatu inshuro ya mbere nubwa kabiri habaye iki reka ndibanda cyane ku nshuro ya kabiri kuko ngira nti haba niho hari amaze no kuzama abashoramari benshi binafite n'ingufu kya ni igikorwa cyari cya iyo nshuro ya kabiri hari mu kwa munani mwaka ushize igikorwa kiratangira abantu batangira kugerageza kwambika mubazi abamotari ariko nko kubivuze hagaragayemo imbogamizi zikomeye zari kuri za mubazi habaye umubare muto umubare muto navuga ko umubare wo utangirira umuntu mugashobora kugenda mwongera uko biza ariko umubare muto icyadukomye mu ntege hari harimo na covid no kuvuga ngo ibintu birihuta bize wa mubare wiyongera ubwo umubare muto n'ubwitabire umubare w'umuto wazamubazi kugira ngo abamotari bose bambare ikindi cyari iyindi mbogamizi yari ikomeye yari izo mubazi ubwazo nuko twaje gusanga hari zitari zidakora nk'uko byakagombye nako haje kugaragara abantu bamwe bagiyaga bazikoresha nka telefone noneho izo mbogamizi ndavuga izo ebyiri gusa hari n'izindi wenda tuza kugenda tuganiraho ariko byagaragaye ko byari ngombwa gusa gusubika iyo gahunda kugira ngo abantu basubire inyuma bongere babyire ko gukomeza harimo ibyo bibazo byari kuduteza ikibazo gikomeye ari ku bagenzi ari no ku bamotari nuko rero cyongeye gusubikwa ariko icyo nshaka kuvuga hano nuko kuva cyasubikwa ubwo mu kwa munani niko noneho twagerageje turicara dushiramo imbaraga nyinshi zishoboka kugira ngo noneho ubu twongeye dutangire ariko tufite gahunda iri ku murongo twakoranye unyemereye gato ubwo muri ibyo muri uko kongera tukicara twakoranye cyane na n'abo bashoramari uko ari batatu nk'uko wavuze dukorana n'abamotari muri federasiyo yabo ariko tunakorana n'izindi nzego za leta harimo polisi za minisiteri umujyi wa Kigali tukaba twaribanze cyane kureba ibyo bibazo byabaye muri za mubazi ubwazo noneho twavuga tuti mubazi ubu igiye kuza izaza kuko ikwije ibyangombwa nta izongera gukora nka telefone nta izongera kugira gutya ngo izime ibyo tubimazeho ni ukuri amezi tubirebamo ikindi twarebyemo cyane ni ibiciro ibyo wenda bizavugwa cyane igikorwa nigitangira neza ariko n'ibiciro byarebweho kuko nimwe mu mbogamizi twari twarabonye imbere nabirebyeho iki biciro ibiciro ni akazi ubundi dusanzwe dukora muri rura kafite procedure ibigenga nubwo ngo turicara tukareba umumotari niki iki agura amafaranga ashiramo nangahe umugenzi ubundi atanga donc ibintu byose bishobora kuvuga ngo bitanga igiciro tukabirebamo noneho tukaganira n'abantu bireba ku buryo tugeraho tukemeza igiciro kandi tuzi neza ko kizanogera ari umumotari ari umugenzi icyo tugendereye ni ukugira ngo umugenzi atazisanga atanga menshi kurusha ayo yari asanzwe atanga bivuze ngo mbere ntabwo byari byararebwe se cyangwa byararebwe birirengagizwa oya ibyo ni ukuvuga ngo iyo umuntu igikorwa nk'ikiriya gitangiye nanone hari ibintu ugenda wigamo mukavuga muti dushizeho igiciro ariko ugasanga wenda hari ibitarabaye considered nk'uko byakagombye rero nk'uko nabivuze ziriya mbogamizi ni zaduhaye amasomo
tuvuga ngo reka turebemo ayo makosa ntazongere gukorwa. Murakoze cyane. Reka rero twimuke tugere ku mutumirwa wacu waje aturutse muri Yego Innovation. Yarema tubwira waturutse muri Rura Arlette atugaragariza ibyo bagiye babona mu buryo butandukanye, ariko ikintu cya mbere yavuze ati izi mubazi zari zifite uko zikora nka telefone n'ibindi. Mbere yuko twinjira aho ngaho, ubundi zikora zite? Ariko mu kurasa ku ntego, ubundi izi mubazi zikora zite? Izi mubazi ndavugira iza Yego Moto. Yego, yego. Uko zikora, zibara ibirometero, zikayibara zishyiraho igiciro Rura yaduhaye. Uko yabivuze wenda ntabwo ashoboye kubitangaza uyu munsi, kushobora ko hari icyo barimo kubikoraho bindi bazabitangaza, ariko mu minsi iri imbere bazajya babona yuko hari impinduka yabaye ijya hejuru ijya hasi. Kuko kuturarikira impinduka ntitukubwiye ngo tubwire amafaranga, birumvikana biracyanozwa. Izaba wawe umurenganyije ari n'ugiye kumubaza iby'ibiciro, ariko nkuko nabivuze igiciro rwose kifata dufata umwanya tukakirebamo kikazaza kinogeye ari umugenzi ari umutari. Ariko Arlette uranyemerera hagati yawe na Aline murabitubwira kubera ko watubwiye iki kintu twasuzumye, mu byo twasuzumye harimo n'ibiciro cyane. Mwasanze ibiciro byari bimeze bite, uyu munsi bimeze bite? Kubera ko nyine mwatangiye gukangurira abantu kubyitabira, ayo makuru abantu barayakeneye uretse n'abamotari n'abagenzi, bimeze bite? Kereka hano marunyemerere gato, hari akantu wenda ntari bwarangize mu mvuge. Nashaka kuvuga igikorwa turiho turakora ubu ngubu ni ikihe ikiri gukorwa, turakigarukaho turebe n'ikindi kizakurikira. Impamvu mikubwira nuko biri gusobanura ibyo by'ibiciro, nuko bitume nsobanura ibiciro. Ubu ngubu ikikorwa cyatangiye kwa mbere, iyo tuvuze ngo tugiye gusubukura iki gikorwa harimo ibyiciro, hari ukubanza kwambika za mubazi abamotari. Reka nyemerera kubera ko ntitugenda gutya isaha irarangira tutaragera ahantu tugera, ahubwo twigarukire ku kibazo. Nayo ibyo bindi turagenda gahoro gahoro birimo gukorwa n'ibizakurikira turaza kubireba turebe. Ni ukumbwira gusa byonyine mwabisuzumye musanga birahanitse, mwasanze byari hasi, mwaribeshye bidakwiye, uyu munsi noneho mwabihinduye hiki? Ako konyine icyo nakubwiye nuko igiciro cyabaye koko imwe mu mbogamizi, kuko abaturage baravugaga bati iyo nkoreje mita hari ubwo nsanga narishye menshi kurusha uko na iyo narihaga nivuganiye n'umumotari. Mwarabirebye mubona nibyo se? Icyo gihe hari ubwo biva ku ngendo, uriya motari hari ubwo agenda urugendo rurerure, hari n'ubwo agenda urugendo rugufi, ubwo nabyo bigenda bihindukaho gato. Icyo gihe nshaka kungarutse ku kibazo mbajije ni uko ibiciro ubu twagiye twavuga tuti hatazongera kuba umugenzi uvuga ati ibiciro njyewe nari nsanzwe ntangaya, none dore ngiye gutanga menshi. Icyo nicyo twagendeyeho. Arakoze cyane, amakuru arayatwimye, ariko ntacyo dukomeze, turaza kugenda tubiganira. Nari ndimo mbaza n'ubundi zikora zite? Wavuga guti zibara ibirometero bikagenda n'amafaranga yashyizweho na Rura, dukomeze ariko twihuta. Yego, nasobanuraga ko zibara ibirometero ntabwo zibara amasaha. Waguma muri ambutiyaje wahagarara ahantu kiretse igihe cyose wamubwiye ko ushatse guhagarara ahantu akaba yagushyiramo stationnement, cyane cyane ko abantu bamotari bamwe bakunda kubyirengagiza akaba yakwemerera ukagenda ukagira icyo ugura ukagaruka mugasubira mu rugendo. Ariko stationnement nayo yatekerejweho n'ubundi isanzwe iriho. So ni ukuvuga ngo stationnement ntabwo ndibuze kuvuga ibiciro. Oya, iminota ingahe? Iminota 15. Ufite ikibazo cy'ubufite ubwaka n'amafaranga? Nuko twagerageje gusobanura impamvu ibiciro bigira igihe cyacyo cyo kubitangaza. Yego, nta kibazo. Urumva ntitwatangaze, Rura ntiyatangaza ibiciro bitaraba confirmed. Ngirango niyo mpamvu ari kugerageza kujya gusobanura. Okay, station nomane iminota ingahe? Ntabwo nabashije amafaranga. Iminota 15 ya mbere aba ari umuntu, nyuma yaho hakagenwaho igiciro cya buri munota kugeza aho agarukiye. Rero bavuze ko mubazi zari nkeya icyo gihe, ni cyari ikibazo n'abo batwaganire bagiye tugaturaza kumva mu kanya, zari nkeya. Kubera iki zari nkeya? Ubu ikibazo cyo kuba nkeya cyarakemutse duhereye kuri mwebwe wanyu? Navuga ko ntago zabaye nkeya, nuko hajemo abandi bafatanyabikorwa bavugaga ko bashaka gukora serivisi twatangaga natwe, noneho bavuze imibare bashobora gutanga duhuza niyo dufite, turavuga ntitwatanga irenze, kuko twabaraga ko ngira ngo perezida wa federasiyo aza kubisubiramo, turestimatinga yuko dufite 2026.
nitwari kurenza ariko wenda abandi bashoromari bashaka ko batarashoye kubona izindi mubazi izo twakomitinze gutanga twarazitanze hagati aho ngo habaho gap ibyo sinabisobanura wenda ko twese tutarahangaha ariko tumaje kubona icyo kibazo twase twoderinga izindi ungu nibaza ko tubyiteguye neza arakoze cyane hanyuma kubijyanye rero na internet ya iri kibazo wasangaga ibyo ndimo ndahugira ibibazo byari bihari ubushize uyu munsi byarakemutse kuko baragwiraga ati ntureba ntangije urugendo bikaroding kugeza igihe bizaguferinga umugenzi akarambirwa akajya ku wundi wabona utabivamo gategota ifite ukigendera kuko ntabwo ushinzwe kubara kujya ku loading ibyo bintu hase no kubera iki na internet na hantu uri ni telefone iki gikoresha bagwaye kidakora ibyo byarakemutse se na iki kibazo twize tugiraho twebwe nka yego muto nta kibazo cya internet twize tugira aho cyabaye wenda cyarabaye koko ariko nibaza ko uko harite yabisobanuye ko bari babikozeho babigenzwe yuko kitazongera kugaragara aho kuri yego muto ketse n'imparo ndi motari bidushinja ariko nta gushyize kibaho urakoze cyane hanyuma rero mwebwe muzana ibi bikoresho byanyu mwagerageje kwegera abafatanya bikorwa banyu cyangwa se abagenerwa bikorwa reka mbita abagenerwa bikorwa kuko nibo bazazikoresha bakaba n'abafatanya bikorwa kuko muzafatanya muri icyo gikomora muri uwo murimo mwarabegereye muraganira mu hamakuru yari akeneye kugira ngo bikorwe cyangwa mwarabwira ati muze mufata imashini ibindi muzamubyinegera twarabegereye twagiranye amanama kenshi n'abayobozi babo nibaza ko ngarambaraza kubivugaho cyane ko yagombaga kuba imba twaraho cyane cyane ko twabikoze ibintu byose tubitegura haba arimo covid ntitwari guhuza abamotari bose muri stade mu masade ngo tubabwire twongeye tuvure umunsi ukurikira tubabwire ariko twagerageje gukora save y'abantu bake dukuramo sample tuganiriza abayobozi babo ndetse tubijyana no muri rura na ikora analysis yayo so kugeza ubu ngubu so far information tufite tuvuga ko twayikuye ku muhanda haramutse habayemo indi change dusabwa gukora kubganya makuru mwara yatanze mwarabegereye barenforme yego rakoze cyane tugere kuri bwana Ngarambe no umuyobozi w'amotari umvise ibisonoro ahlete yatanze atubwira ati atugaragarije ibyiza ibyo byose yagiye asobanura haba ku ikoranabuhanga aho mu moteri ukahamenya haba ku mutekano haba guciririkanya bikava mu nzira abantu bagakora mu buryo buri smart na cashless ariko noneho na yego innovation banabo bati rwose abantu twarabaganirije twarabegereye amakuru abantu barayafite uyu munsi abamotari basobanukiwe nize mubaze n'imikorere yazo murakoze nagira ngo abamotari ntabwo aribwo bari kubisobanura ubu gahunda ya mubaze basanzwe bayizi twabiganiriho mu makoperative ijya kuza tumenya ibyiza byayo inyungu yayo abamotari mubaze barazifata twitegura n'itariki turabirocinga nagira ngo twaje naha kuri radio tubisobanura nta kibazo kigeze kiboneka mu mamotari ahubwo ikibazo cyabonetse ku bintu bibiri cyabonetse kuri ibi byo bimwe bavugaga bijyanye n'uko byageze hamwe kampani zimwe internet irabura ariko mu kubura mu by'ukuri si uko wenda bamwe bari banayishyizeho ahubwo byabaye ibintu byo kwihuta kandi sisiteme ariko bwamiriye gukora ibintu batari babinoza mu kubinoza harimo ibintu nabyo bigera kuri bitatu harimo kuba abamotari bamwe sisiteme batari bayimenyera bayimenye na n'ubu nibyo twanabasabye ko mubazi mbere yuko batangira zitarike abantu babyuka mu gitondo ngo mubazi zagiyeho tutazi ko n'abazikoresha babizi turavuga noneho nihajye h'ukwezi ko gukosora ibibazo byari birimo haba uko kwezi kuba barimo nuko bashobora guhugura n'abazikoresha kuko ni sisiteme ishyashije ntabwo wenda uko yabyize mu ishuri aho matari bafite ibyiciro bitandukanye bagiye bavamo tubazana ibintu bishya twibafata nk'abantu rero bavuye muri za kaminuza bavuye hehe dusaba rero aya makampani ko agomba kujya afata abanyamuryango bafite bakabigisha bakabashyira abantu babo ubusobanuro umuntu agasobanurirwa neza akanyurwa kubgawe ntabwo abantu bafite ibisobanuro bihagije ubyo nibyo ngiye kukubwira nibyo ngiye kukubwira kuko harimo ibibazo bitandukanye nkuko babikubwira abamotari natwe barabitubwiraga harimo bamwe basakuza ati iyi mubazi ntabwo ari nziza kuko atazi kuyikoresha ariko no ibyo tumaze kubikosanya tubibonye turavuga rero ikibazo aho kiri kugira ngo n'abantu bakiyumvemo abakosora interneti n'umukosore ubu bari gukosora abafashe za mubazi mukarekeramo telefoni
nimukuremo sisteme ya telefone kuko bari bamaze guhura n'ingorane zikomeye akagenda abajura kuko bazi yuko harimo telefone akayimushikusa urabize nawe telefone niwitwaye mu ntoki uziko bayigutwara none kaswa yisize ku mahembe ya moto yageraga muri ambotiage bakaba barayitwaye tubasaba rero ko yego yabikoze neza turayishima iyo ntago mubazi yayo yageze izo mu telefone ariko wasangaga no mu motari yayisizemo za YouTube ari kugenda areba ahubwo byandi ruko zagira bigateza impanuka aragenda areba YouTube arareba imipira ya internet si yakora uti kandi ahubwo yasize kuri za YouTube na biki ibyo byose ugasanga nabyo na mu byukuri mubazi ntije gukora icyo twari dukeneye naho rero twasabye ngo uko kwezi kose tugiye gukora nuko gukosora amakosa yabonetse no kureba ese abagiye kuzikoresha mu kubyumva ute Imana inadufashije wenda tukagira icyo iki cyorezo kikagumya kikegerayo tugasubira mu buzima busanzwe kuburyo dushobora guhura mu manama tuzanateranya abamotari nyirizina muri stade tubabwira ati mwese mumaze kubona mubasi hari utabisobanukiwe noneho tubimenye ariko na n'ubu twasizeho n'imbuga utabisobanukiwe baraduhamagara katubwira ubu twavuze ngo abako ntawure abaperezida za komite zabo ibindi bakoraga nibo bihagarike babanze bafasha aba bamotari ibyo tuzinjiramo tubyumva tubizi izi mpaka bafite n'ibibazo bafite wenda n'ibyiza ko mwamwe aduhamagaye kwitangazamakuru bumve ko tuba twabibabarishe ibi twarabibajije kuki internet yahagararaga kubera iki mubazi irimo za telefoni tubasaba kwivamo iri kuvamo ese moto ko mwatubwiraga ko hagomba kujyamo GPS umujura nimba yibye tukamenya batahiri cyangwa tukaba twayihagarika bite ubiri kujyamo ikajyamo tubahagaze tubireba ibyo byose ni ukurebera abamotari kugira ngo biri byo yari bikubiye mu masezerano tubanze tubirebe na ndetse nagira ngo no mu masezerano harimo ibibazo ameze nk'ahambiriye abamotari ubu twayinjiyemo turavuga mwanze mutwereka amasezerano mugiye gukorera abamotari bacu abamotari ni abacu nitwe tubahagarariye nitwe tureba inyungu zabo ubu ni ukuvuga ngo ayo bari bakoze imbere hari ingingo zigomba kongerwamo n'izigomba gukosorwamo twese twabanje kureba nk'abahagarariye inyungu z'abamotari iki cyari kibabangamiye mu masezerano mwari mufite nk'abamotari harimo ibyari babangamiyemo ugasanga umumotari agiye gutangwa muri banki agiye muri banki ashidusa ari gusinya amasezerano na banki ubona iki ni kimwe nibuka bamwe muri izi kampani bakamutanga muri banki nk'iki se nk'ingwate akamutanga muri banki yamubaze nimba bayimuhaye bikagaragara ko yagiranye amasezerano na banki ko azajya yishyura banki byarabaye umumotari yajya kwisabira inguzanyo agasanga yagiye muri CRB ngo ntiyishyuye ifite turabire batubona n'ikibazo gikomeye cyo kuba abamotari iyo ngingo bayavuyemo ubu umumotari azajya asinyana amasezerano na kampani uburyo yamubazi izajya yishyurwa kuko birumvikana nyine ama kampani mubaze nabo ntibazitoye baraziguze icyo twasabye ama kampani nuko azibaha bakajya bakora mu buryo bwo kwishyura buke buke kugira ngo bitagora abamotari n'abamotari nabo barabyemera tubyemeranwaho byandikwa mu nteko zacu rusange biremezwa z'amakoperative ari hagati y'abamotari na kampani harimo kwizi mubazi zizishyurwa mu gihe kingana iki izi mubazi igomba kwishyurwa mu gihe cy'imyaka ibiri bakata buke buke kuri kwezi bazajya bakatanga cyangwa ni buri munsi aya bafite utwo bagenda bakataho sinabiteguye sinabizanye bibaye ngombwa kubwo nabyo twazabizana twazagira ikindi gihe baraza kubitwibwira ko hari ariko bafite uburyo bazajya bakatwa ne kumunganira ko nabyo ni ibintu twakoranye cyo muri bubitubwire se nibura turabaye kuvuga turabaye ibisobanuro rwose turabibabwira mu byumvikane murakoze cyane noneho mwese reka twihangane gato twumva mumaze kutubwira ibibazo byari birimo tubwiye ko birimo gukemuka rwose nta kibazo ariko hari abantu deje bafite izo mubazi bamaze kuzihabwa kuri iyi nshuro ibyo byose bikagenzurwa akajyana mubazi ye ategereje igihe izatangira gukoreshezwa cyangwa se no guhabwa amakuru y'ibanze kugira ngo ayikoreshe abizi neza ariko twaraganiriye ndetse tunashimira bagenzi bacu twanagiye dukusanya amajwi atandukanye y'abanyamakuru bagenzi bacu barimo Olivier akora kuri TV na Radio 10 ndetse n'abandi aho twagiye dukusanya ayo majwi yabo tuyashyira mu kintu kimwe kugira ngo twumve ibibazo abamotari bafite ibyifuzo n'ibitekerezo byabo nitumara kumva turagaruka muri studio.
anza baga kuri kora na buhanga ryabo rikabanza rigatunga byamara gutungana bakari bakonje bakadusobanura gukuri ishaje giye gukora byamara kugira tukabatora byumvise tugaruka bakaridushiriramo ariko umuntu atazaga ari kumugenzi ndese ubu niba nzashyiramo programu uyu ni umugenzi duhagararanye programu ikabara iminota 30 ikirodinga uwo mugenzi azaba kindindiriye ubwo siga honda azaba kizigiyemo ntabwo byakunda aza azigena mbaguretse none maguru bitana kunda ajagenda ashora kwitegera udafite imubaze mubango haje hafata umwanya kwanza kubisobanura babanze bakuri korana buhanga niyo ndamwa gutungana badusobanuye korana buhanga n'indi ligarutse ricyacyo kukurabona n'ubwo akabiri tugarutse n'ibi bara gutungana twabijyamo noneho bikora neza ubu nibwo narungarutse gufata mubaze ya kabiri uri incuro ngo ariko muje kugende bwanyu noneho barabibaganirije murabyumva ku buryo zambogamize mwagaragaje bwa mbere ngo ngo ntazihari oya tuganiriza ntabwo byabaye ko tuvuye muri gahunda yaguma mu rugo ejo ndi nuko twabonye message tujya kuma cooperative kuzana gufata rendezvous uyu munsi nibwo tugiye tubisubiyemo mu byaye kuzifata n'abatazifite n'abazangirise bazikore kereka yende nda wasagara waganirije ariko ntabwo twese ariko batuganirije uze ngo babibaturaho baradutungura turacyari mu gihirahiro ntabwo tuzizi mubazi turo turafata ngo ni zacu nubwo tuzibaruzaho ntabwo tumenya ngo ni zacu impamvu tuvuga ngo ntabwo ari zacu ni ukuvuga ngo izi mubazi ntituzigeze zizarangirira ni ukuvuga ngo baducaginga amafaranga uko umukiriya ashyizeho amafaranga bakayacaginga nta nyungu rero twebwe na n'ubu tugezeho amasaha turayibonamo hanyuma ibibazo byagiye bigaragaramo abagenzi bagiye babyanga babibaganije babwira ngo ibibazo bagiye bavuga n'abagenzi bakabivuga n'ubu biracyahari nta nubwo bizanavaho vuba ese hagi haba kuganiriza umuntu kukigiye kumukorerwa byibuze bize uzi icyo ugiye gufata ni bagusobanure neza yaba ari kubasobanurira mwega motari ndetse umugenerwa bikorwa yaba yahawe umwanya wo kubisobanurirwa ibintu agiye gukora ibi ngibi biraza bakavuga ngo iki niki tuzakora iki niki gihe ngo mugomba kukitabira muri makeya rero ibintu bijya kuza byose ntabwo babanje kuganiriza ngo ubicengerwe neza ubyumve neza ahubwo arakubwira ngo iki gihe niki tuzakora iki ngiki ugasanga bo bamaze kubinoganya kera ntatwe rwabafatanyabikorwa ntibabitunoganyirize natwe ngo umenye inyungu dufitemo ni iyi ngiyi cyangwa se igihombo dufitemo ni iki ngiki twe kumenyeshwa tubona message ya federasiyo bakavuga bati kuruna igitariki n'iyi musabwe kujya kuri cooperative bakaba umunsi wo kujya gufata ibi n'ibi turagenda kuko ntiwakwanga kujyayo kuko wanze kujyayo mu muhanda ntiwajya mu kazi icyo nari cyo kibazo ariko iyo babanza bakoresha n'inama cyangwa se bakanaduhana amasaha bakavuga bati rero tugiye gukora ibi n'ibi ariko bifite ingaruka izi n'izi kuko mu ngaruka habamo inziza hakabamo n'ibi mu icyo gihe bo twabona ingaruka nziza kuko baba bari kuduha ibidufitiye akamaro ariko tubona mesaje itubwira ngo tugomba kujya gufata mubazi cyangwa se tukwiga gukosoza ariko nta kindi baba ikindi gihe baba bigeze batuganiriza ngo izakora gutya mufite inyungu iyi n'iyi n'iyi nubwo ngo n'iki gihe cyose yasinziye muhora mwibaza ngo byagenze bite nta na rimwe bigeze babegera ngo babwire ngo byagenze gutya byose babaganire nta munsi n'umwe byigeze bibaho kuko nkanjye ikibazo nkanjye mfite telefone yigeze iva kuri moto ndi kugenda iyo mubazi yitura hasi cyangwa ngiyikuntu imeze irangije irameneka kino kirahure arangwa ngo ndamu 60,000 ibihumbi 60,000 ni sikirini ubu se ayo mafaranga banayakoreye ryari tubona banayakuye he n'ubu none abo tuvugana bamaze kukanshyiramo ku programu gashyashya ariko nabwo ntigakora ni ugutegereza ibibazo biracyarimo byinshi ahubwo jye nanababwiye bati ko mutabanza mukosora ikoranabuhanga ryanyu mukabona kuri dushyiramo ariko ryanakunze nk'ubu wenda na moto yanjye icyacaga ingana nacyo ntigikora nubwo kitanakora ariko bavuga ati mwongeye mubigarure tubikosa bavuze ngo tuzafata ikindi gihe cyo kugaruka muri make nk'ubu dufite iminsi mike yo gukora tumaze icyumweru kimwe tuvuye muri guma mu rugo uyu munsi ni nk'aho nawe wabaye impfabusa n'ubwo bijyanjemo bidatunganye nzongera ngaruke kuza gukoresha ibindi wasanga n'abandi bagenzi banjye ufite ikibazo nk'iki bizarangira ryari se imbogamizi zirimo ni izihe moto imbogamizi zirimo ntabwo abagenzi bayemera dore uburyo batayemera nko kuva igahanga ujya Nyabugogo kibara 2,200 kandi ubundi busanzwe ni icya 5 hari n'igihe nshobora kuba mvuye nyabugogo ngeze iganga nzanye umugenzi ashaka n'uw'igihumbi nisubirizayo aho ngaho umugenzi arishima ariko none icyo gihe ntabwo nzazana umugenzi wa 2 ngo wa wundi warufi udafite ubushobozi bwo kwishyura moto ya 2 yarafite nk'igihumbi kiwe ngo mujyane bishoboke abagenzi rero barinu abagenzi barinu ntabwo abura kwinura kw'amafaranga y'umwe kurande rwacu natwe ntabwo ari byiza gute uburyo atari byiza nawe nguciye 2,200 kuri moto nta
ntago byagushimisha igihumbi nakujyanaga kandi ukagenda wishimye cyane cyatanu kuko araho tugendera turubasa kibara 800 ngo kugigahanga ujya rinyanza kibara 800 kandi giyewe n'umugenzi turubasa ndamujyana kandi nkamujyana nishimye kuko haro nigeze gukura kishukiro mujyana mu karumuna tugeze twe tugikorwanira mufikize tufa amafaranga nese icyo giye bari bakize itegeko ku polisi baro duhagarika ndagenda tugeze mu karumuna nanjye nagicometse kandi twanumvikanye tuhageze kibara amafaranga 1800 kandi twagenderaga igihumbi umugabo ati ntayo ngo nanjye kuko hano muri yego moto harayo bankata mbona wo guswana nawe ndamurekera nyina mu igihumbi asanzwe hagendera ubwo yego moto imbari yibi bishyurira uvuze ngo ibi byuma birateranya n'abagenzi cyane rwose ikiganiro ubyumvute kuri Kate Radio. Mwumvise ibibazo birimo hano ndashaka ko umuntu uri busubize ari burase ku ntego kugira ngo byihute. Ntibaganirijwe nta makuru bafite kuri ibi bintu ni kimwe mu byagarutsweho. Daniel rwose mu gihe kitageza no ku munota ibiwe ntaba babirangije. Kubera iki bagaragaza ko bataganirijwe nta makuru bafite kandi batubwiraga ko begerewe mukaganira kugira ngo hakemuke ikibazo cyabaye imbere. Bimeze bite? Abivuze neza cyane uri umunyamuryango kuko twamuhaye message. Kana tuma message y'igiko yo kwibutswa icyarasanzwe azi kuko ibihe turimo ntabwo byoroshye byo kugira ngo duhuze abo motari turi gukoresha ikoranabuhanga niyo na message twabahaye bakangurira ko bajya kuri cooperative rero yahageze harabamusobanurira bakamubwira irandevu hawe icyo iherewe ni iki ndagira ngo no kuri randevu irasobanutse neza hari ibyo umuntu abazwa nibyo azakosorerwa isaza hagerera umunsi azahagerera ku buryo bitari bya bintu byo kuvuga ngo va kuri moto byahangaha ibintu atarabizi urumva rero kuba bamubwijya kuri cooperative nuva kuri cooperative tuguhaye umunsi uyu n'uyu hane nabo baha iminsi itatu kugira ngo babe babyiteguye urumva ko nta nuko tuba twabikoze kugira ngo twirinde ibi bihe turimo ariko icyo badasobanuriwe ntabwo ari ukujya gufata iyo mubazi cyangwa kujya hazajya icyo adasobanuriwe ni impamvu cyagomba kujyayo kubera iki nk'umumotari agomba gufata iyo mubazi hari ibintu biryoshye cyane mama Arlette yahoza tubwira twereka uburyo ibyo bintu wundi byagombye ko akamaro kabyo umumotari uyu munsi akubwira ati ntabyo ngera kuri cooperative banyandikira message uzaza kuri cooperative nkahagera bakampa randevu nkagenda bakanshyiramo ikintu ngataha mu yandi magambo ntekereza ko hari ikintu kibagiranye uyu muntu nubwo akora ibyo byose kuko ari muri iyo cooperative cyangwa byubahiriza akeneye amakuru yo kumenya impamvu ibyo bintu byose abikora murayabaha murakoze ndabivuga mu buryo bubiri ndabivuganye nk'umumotari abivuga nk'umuyobozi w'abamotari umumotari wavuga ko atazi gahunda yaba agiye kwirengagiza rwose abo ngawe si impamya wenda ndabizi ko arabo dushobora guhura nabo kuko mu bamotari dufite bose ntibitabira inama kuko ntagere nabo na bamotari bose bitabira inama bashize mu manda twavuze inama igihe cyose bari kwibarira amafaranga wenda ubwo niwe tuba twahuye nawe ariko abamotari barabizi niyo mpamvu bafashe ziramubazi ntabwo urwego rwa leta rushobora gufata gukora amakosa ngo rugende rubwire abantu ngo nimukore ibi batabizi nziko amanama yabaye mu ncuro nyinshi ibi ni ibintu duteguye imyaka myinshi icyo nemera cyo ubu ngubu mu gusubukura twakoresheje ikoranabuhanga dukoresha itangazamakuru nk'uko tuririho ndagira ngo nanubu abatari bana byumva babimenye wenda ariho uvuze tuvuge mu ncamake ubu turi mu gikorwa cyo gukosora mubazi zihari zifite ibibazo abo zamenetse screen bagereza ba company bazikosore izitakora interneti nkuko babivuze ikore uwitari gukora bitubwire twe nk'ubuvugizi bw'abamotari dukora ubwo buvugizi ntagira uzarengana kandi atwara umugenzi ajye guhomba ikindi utazasobanurirwa kuri cooperative ye turaza gutanga nomero abamotari bazaduhamagara bati ngiye ndabona ntari buze kujya kwirandevu baduhaye pereza wa federasiyo nkeneye uko manza gusobanurirwa ubu tuzamusobanurira ikindi naba mara y'impungenge nuko izi company zifite gahunda yuko bakosorera umuntu ariko bakanamwigisha bakashyiraho n'abagomba gutanga ubusobanuro ku buryo tuzajya mu muhanda muri kwa kwezi kose dufite buri motari wese asobanura urakoze cyane ati byo akamaro rero kamubaze ihangane akamaro kamubaze bakatubwiye nta nubwo turi kugaruka imena tuyacye niruka ahubwo nagira ngo tugere kuri yego biri n'amahire kuko umuntu uvuze iki kintu arabavuze mu yandi magambo abagarutseho aravuze ati twebwe turagenda tukajyayo
telefone ikikoresho mwamuhaye mubazi mwamuhaye igira ikibazo ati bagomba kutwishyura 60,000 araje ntakoze araje gutonda ngo babikosore barabikosoye ariko ati n'umundi ntibirimo bikora mu yandi magambo umuso wacu kubera iki bihakanaze cyambere cyo screen yacu ntiguri 60,000 nimba uzo 60,000 kigaragana ukato rwacu ubwo no indi company no indi company aha nuvuga ngo mwebwe nta kibazo na kimwe mufitanye n'abagenzi nta kibazo nako n'abamotari ibintu byanyu biri clean nta donc momeze neza ari cyo afite cyane cyane ko ariko navuga ngo muri kubivuga turagikemura reka twitana telefone ebyiri cyangwa eshatu ihangane gatarenda kugarukaho kuko ibibazo babavuze ntabwo byose tubivuze ariko ndagira ngo tudaheze abantu badukurikiye telefone ebyiri cyangwa eshatu ngaruke kuri message nyinshi cyane nabonye kuri Twitter hanyuma tuze kugaruka muri fashije tutuntu kwiyamanase kumva ibyo batubwira get ready hello hello get ready wi wiriweho ego witwa nde uherereye he herereye Nyabihu Nyabihu witwa nde nitwa Niyomukiza igitekerezo cyawe ndugusaba karirimbo oh urakoze n'ukuri turakagwa nyuma y'ikiganiro aha uyu nguyu akaba aciyeho get ready hello Alo. Wi mwiriweho. Yego. Uherereye. Alo. Aha, uyu nguyu ndumva hari sinzi ko yimugendekiye telefone ishobora kuba ivuyeho ariko ntacyo reka twakire dusome ibitekerezo by'abantu biri kuri Twitter nabyo ni byinshi cyane turagerageza kubinyuzamo amaso uko dushobozwa tubivange na telefone. Ketire d'alo. Alo. Mwiriweho wakongera ijwi ryawe yego nta kibazo aha uherereye hehe uherereye Kicukiro igitekerezo cyawe yari igitekerezo cyanjye nk'umugenzi kuko ntago ndi umumotari yego yego no kurera izi mbaze z'abamotari haraho ugera ukumva kuko bagutiye amafaranga afata haraho ni imwe nigeze kukoresha ibyo urugendo rwakoreshwaga amafaranga 500 n'umutekano w'umumotari hanyuma icyo gihe nicyo amafaranga icyasaga aha ibiciro bihanitse n'igitekerezo cyanjye uko mbyumva hari uburyo tuzashoboka ngo bafate izo mubazi bavuge bati hari kuva Nyabugogo ugiye nde bandikeho Nyabugogo Remera igiciro ntayanga n'iyo mubazi noneho wa mugenzi azakoresha mubazi azi ngo Nyabugogo Remera ntayangaya Nyabugogo Nyamirambo ntayangaya nk'uko tubibona kuri ya makarita atega imodoka biba ariko bigenda urakoze cyane arakoze igitekerezo cye ati mu byandika ibyo ntibiba bizwi apana kubimenya ugezeyo kuko ariryo ugera bikabateranya Getire Dano mwiriweho yego nibikore Imana Kamara mu Ruhango yego Kamara igitekerezo cyawe igitekerezo cyanjye ya sisiteme rero ndumva ari nziza ariko mbere ikibazo byahari ubu nzaza mba ndi umugenzi umumotari ashyiremo iyo sisiteme ye hanyuma rero dutegereze iminota 5-10 kugira ngo ibanze irodinge ubwo nzaza mba mutegereje kandi mfite urugendo rwihuta aha nuvuga ngo biratinda gutangira ndumva kuko ikoranabuhanga hari igihe rigorana pe ugasanga umurongo ntugeze neza ntirodinze vuba kandi wihuta nibareba uburyo babikemura mbega muri iyo sisiteme bijye bikora byihuse urakoze cyane arasaba murakoze Ketire Dalo alo alo wi mwiriweho uherereye hehe wagabanya radio yawe ndi Muhanga umurenge wa Muhanga aha igitekerezo cyawe rero nago ndi umumotari ariko ndumva nanjye ibyo bintu hari abantu uzajya bibangamira abagenzi nka hehe kuko ni umugenzi yajya kuvugana n'umumotari akagenda aza amafaranga amutwariye none ubu ikibazo kikaba ikihe rero none rero ikibazo hari igihe uzajya ugenda umumotari ubone iriya mubazi yanditse amafaranga menshi kandi umugenzi adafite usange rero ni ikibazo ku mugenzi urakoze cyane murakoze Ketire Dalo alo
arakoze cyane. Hano harimo ibibazo nka bitatu cyambere ni bibiri urebye bagarutseho system igenda gahoro amafaranga umuntu agendera ntabwo aba yazayamenya nuko ageza hagiye kandi ashobora kuhagera asanga amafaranga yabaye menshi ugeranyije nayo yarafite. Hanyuma hari abantu baduha ibitekerezo byabo kuri Twitter ati ikibazo gikomeye cyambere kuri izi mubazi nuko ari itegeko niba bazi ko ari byiza byacu twese nk'abanyarwanda kuki batabireka ngo umuntu abihitemo kuko yabishimye amaze kubona nyina kamaro kabyo kubikoresha bikaba uburenganzira bw'umuntu kuruta uko byaba itegeko. Hanyuma undi naye nabajije nti inyungu ni izande bati ni iza bose kuko nk'uko tap and go ya bisiri ahubwo babinoze bashyireho ibiciro bizwi apana kumenya ugeze yujya. Hanyuma uwitwa Samuel ati buriya rero taxi moto n'ubwumvikane kuko hajemo imibare myinshi motari arahomba nkuba ahubwo mwakabaye muvuga ku kibazo cya assurance zikubye kane nacyo ni ikigoye mu motari tuzakigaruka mu minsi iza uyu munsi twari turimo tuvuga kuri izi mubazi. Hanyuma rero ati ni inyungu kuri banyiri mubazi kuko bashaka amafaranga kuri moto bataguze naho motari n'umugenzi bagomba kubihomberamo abashoramari bakiyungukira ntacyo bashoye oya sha ntibashoye se ntibaza bashoye ibyo bikoresho byabo. Hanyuma uyu nawe ati inyungu za bene mubazi ni za bene mubazi naho umugenzi ntacyo bimwungura gusa murabeshyera ubusa kubwumvikane hagati ya motari n'umugenzi tuzakomeza gahunda yo kwishyura mu ntoki ibyo bindi please way. Hanyuma ati bonsoir Anne mubazi zifite umumaro ba nyirazo kandi ubushize zaraduhendaga abantu ahantu h'igihumbi ukahagendera 1500 ariko babikore neza ku buryo bitazahenda abagenzi nk'ubushize ntabwo tuzanga kubikoresha. Arakoze cyane ibitekerezo byanyu ni byinshi ati gihe icyo mbona nuko inyungu ari za banyiri mubazi kugeza ubu nta uratwereka inyungu ku mugenzi nta n'uratwereka inyungu ku mumotari. Hanyuma hari undi wanditse ubutumwa ati ikibazo gikomeye rero iyi gahunda ni nziza ariko nibitujuje ibi bintu bitatu ngiye kuvuga izongera isubira mu kabati nkuko byagenze ubwa mbere n'ubwa kabiri. Icya mbere yavuze motari niwe wungukiramo cyane niba atari motari wunguka bamenye ko bazahomba. Icya kabiri iyi mubazi igomba kuba yorohereza umugenzi guhabwa serivisi apana gutegereza no gutinda utegereje ki loading nibyo batarabikemuye izasubira mu kabati. Icya gatatu igiciro cy'urugendo kigomba kwiyongeraho nibura gake kuko birumvikana hari kiyongereye kuri serivisi tuzaba duhabwa ariko nibarenze igiceri cy'ijana ku gisanzwe bamenye ko bizasubira mu kabati. Harabahanuye ati niba bitari ibyo rero twimvikanira n'abamotari hanyuma ubundi bikomeze gutyo abazanye serivisi bazayisubirana nk'uko bayisubiranye ubwa mbere n'ubwa kabiri. Hanyuma ati ubundi ubungubu ikintu mbona cyihutirwa ni uko yego hamwe na rura n'abandi bakabaye bazana imibare yavuye mu bushakashatsi y'uburyo ingendo zikorwa n'uko zunguka igihombo bitera abari muri uyu mwuga bakagaragaza kandi ko ubushobozi bw'abatega moto budashobora kubasunikira gutega amagare cyangwa se gutega bisi cyangwa se taxi voiture ibyo bakabitwereka mu mibare apana kutubwira ngo niko babibonye. Ikindi cya kabiri yavuze ati niba urugendo ruvuye kuri 700 n'urugero rukagera ku 1200 cyangwa na 300 cyangwa na 400 njye nahitamo gutega taxi voiture irampagarara icyatanu ariko ubwo nkavugana n'abagenzi banje batatu dukora hamwe tukajya tuyitega tugafatanya kuyishyura arahita manuka cyane iyo mibare bajye bayitekereza ko natwe tuyizi. Hanyuma ikindi gikurikiyeho urugendo ari kwishyura umunsi inshuro imwe nzarwishyura kabiri cyangwa gatatu niba iyo mibare batarayitekereje ngo bagabanye ibiciro byabo baraje bahombe noneho kandi ubwa kane ni ziza nta nubwo tuzabyitabira tuzatubona ko harimo kudukinisha. Hanyuma ibitekerezo ni byinshi cyane baravuga bati ariko gye mbona hari igihombo kinini bitazateza umuturage nigeze kugenda mpagurutse karuruma njya Kibagabaga ubusanzwe banshaga amafaranga 800 urumva amafaranga 800 natangaga nagenze ko ariyo ndi bwishyure ngeze barambwira ngo ndishyura 268 urumva ayo mafaranga ni hafi ya 500 arenga ku giciro urugendo rwanjye rwa kabiri rwarapfuye. Hanyuma ikintangaza nuko motari nabimubajije arambwira ati se shaha ugire ngo ugenda sigara naho angahe nibacaho ya misoro ya rura bagakuraho ayo ngomba kwishyura muri kuri iki cyuma nanjye ubwanjye ndasigara na ya 800 cyangwa munsi yayo. Mu yandi magambo motari ntiyunguka umugenzi ntiyunguka nyirimubaza arunguka kubera ko yashoye mu bwenge undi agashora amafaranga ye bakaza kugabana inyungu. Katuye turekeye aha ibigaragara byo nuko abantu icyo bagaragaje cyane nuko ibiciro birahanitse umumotari n'umugenzi nta nyungu barimo kubona bafitemo nyungu ni za nyirimubazi n'ibindi byinshi ariko hari ibintu bagarutseho bifatika cyane
ibiciro byakomeje gutumbagira mwatubwiye ngo igice ntimuri bukitubwi ariko murakitubwira nibitaba ibyo muramwimye rubanda makuru bakeneye kandi ashobora kubafasha kwakira ibintu impinduka muzanye neza reka nzamure mikoro mwese muhite mubitubwira umuntu ushaka tubwira igice kuko nimutakitubwira ndasoza ikiganiro n'umundi urabona babibajije cyane kandi abantu nimo bima makuru muramubazitiye kuzitabira gahunda murimo kubakenera munyimire natangira igiciro kizatangazwa rwose kizatangarizwa igihe abantu bakiganireho banacyumvishwe tunababwira iyo mibare yose badusabye tuberekaho byaturutse icyo nakomeje mvuga nuko agahunda iriho ubungubu niyo kwambika mubazi abamotari uribuka ko hari abantu benshi bagiye bavuga bati hari abamotari wagenda gutega umwuga asanga ntayifite wajya undi akaba ayifite ukaba mbese uvuga uti ndigira kuri uyu niba ntashaka gukoresha biriya icyo rero twakibonye nk'imbogamizi ku buryo ubungubu icyo tugendereye nuko umumotari wese agomba kugira mubazi ikora neza ubwo icyo nicyo turakora ubungubu hazagera igihe tuvuga ngo bose bamaze kwambara noneho igikorwa nyirizina kigiye gutangira aricyo gusaba umugenzi kuriha akoresheje mubazi aho ngaho rero Anmari ibyo biciro bizatangazwa tunavuge ibyo byose bazo babajije ariko nkuko nabikubwiye none se iyi gahunda yo gutangira gukoresheza mubazi iteganyijwe ryari icyo twavuga nkuko ngarambe yagiye abivuga ubundi hari abantu bari barabonye za mubazi zigomba kubanza zikagaruka tukareba uko zimeze zigakosorwa abantu bakigishwa kuko hari babyibagiwe hari abatari babifite bagomba kwigishwa bundi bushya icyo tubona ni uko ari ibintu bigomba gufata nk'ukwezi mu minsi iri imbere tuzavuga tumaze kubona neza iminsi bizafata tuzavuga tuti bya bintu dore umunsi bizatangira niba ubwo ntabwo mushaka kuzakora bya bintu byo kugenzura ibyano byanyu umubazi zagezeho ibintu byose bimeze neza paf mu gitondo bigatangira byarabaye ku nshuro ya mbere byarabaye ku nshuro ya kabiri ni iki kitwemeza ku nshuro ya gatatu bitazaba ubu ngubu dore twicaye hano turiho turavuga ibintu tuvuga ngo mu kwezi tuzatangira ni ukuvuga ngo ubu twihaye umwanya ukwezi ni igihe gihagije rwose muzadusure no kuri ayo masitade murebe ukuntu biro birakorwa muzi neza ko turi muri covid ibintu turabikora twitonze abantu bakaza umubare utarengeje tukabigisha twihaye umwanya kugira ngo ibintu bikorwe neza abantu bazagenda babimenyeshwa tuzagaruka mu itangazamakuru ariko nukuri ibintu bizagenda bikorwa mu gihe cyabyo kandi ibibazo byose babaje hano bizagenda bisubira none se niba muzatangira mu kwezi tukaba nta makuru na make turi kwerega ngo nta makuru murimo kuduha yose mwebaye ibanga ntabwo tuzi ikirometero ko kizaba cyishyura ntabwo tuzi igici abaturage bati kuki ibiciro bitagenwa mbere ese ubundi yego kuki ibiciro bitagenwa mbere kubera iki hatabaho kuvuga ngo nkuko tufata bisi nkava Kimironko njya Nyabugogo nkabanza ayo nishyura ariko ikarita yanjye ndayikozaho ngende mwigana no kutubwira ko azabona amakarita ayo ntayo twabonye hanyuma uyu munsi kubera iki ibiciro bitagenwa mbere umuntu ngo ahaguruka azi ngo ngiye hakane ndishyuraye murakoze icyo kibazo nigeze kucyumvane nta kintu nashaka kukivugaho hari uburyo ashobora gukoresha buri butandukanye ashobora guhura nayo ku muhanda akaba yashobora gukora agatega ariko hari n'ubundi buryo buvuga ngo application tugira application ya yego ku muntu ukoresha android phone cyangwa se apple arizo za iphone ashobora gufata application iyo amaze gushyiramo wenda akavuga ati ndaviremera njya mu mujyi imuha estimated price ni gutyo ivuga mu cyongereza wenda ariko ifite na version y'ikinyarwanda ni ikigereranyo cy'igiciro kiribuze kuba aricyo bitewe n'inzira hajya ngo nta giciro kiri presi gihari biterwa n'inzira no vuga ngo application yibara ibirometero birimo hagati ariko umuntu ashobora gufata inzira yo hasi bitewe nuko inzira ya ruguru ifunze kubera ko izindi mpamvu zose zabaye so niyo mpamvu tuyita igiciro giteganyijwe ntabwo tuvuga ngo nicyo kiri fixe none se ko n'ubundi umumotari yagiye kujya ahantu yandikaho aho ari haba hagaragara aho agiye ahashyiramo kuki bidahita byo bizamaho ngako kandi biraza nibyo ndi kukubwira haza igiciro twita estimated ariko ibyo biza kuba afite application kuri application niba neza umumotari mu nzira ko umumotari nawe ibyo bintu abyinjiza muri system mbere y'uko ahaguruka kuki bidahita bizamaho ngo anyereke ati rero ndabona nitutagira ibibazo mu nzira ushobora kwishyura bibiri ahaguruka mbizi n'ibibazo n'ibiza nkaza kumenya ngo wenda harenzeho make ariko nari mfite nibura ikigereranyo aha urakoze nicyo nayo nkisobanura dufite future afite iyo afite application hari akantu ntashoboye nuko tudafite hano mita mu bikwereke arasikana
kuri meter akaba ashobora guhita abona estimated price nubundi niba ngo umusore wese ashobora kubikora mwandi magambo umugenzi wese ashobora kubikora at least kuri yego moto simvugira abandi ikindi cyo kuri call center naho yuhamagaye ukavuga ati ndi Kanombe ndashaka kujya mu mujyi ukabushaka kumenya iciro mbere uravuga ati barakurebera bitewe na street number wavuze ati ndi kuri KK runaka ngiye kuri hano barakubwira ati biragufata amafaranga arimo hano hagati ya yangaya nayo so ndumva icyo cyose twaragishubije kubijyanye na application call center ndetse no kumuhanda kwanga abantu muzajya mutega bwo ngubwo abandi nabo tuzabazana reka twe kwamamariza tuzabazana nabo banze batubwire niba nabo babifite hanyuma abantu bavugaga ko system igenda gahoro kunshura ya mbere system yari ikibazo kunshura ka system n'iki none uri murambira ngo ntabwo yego mugire ibibazo ubu none reka dufata urugero rwa taxi kuko taxi zikorana namwe urayitega sha mugaguruka mukakora kilometero 2.5 kikavaho bikaba 3 kaje ko tureka twiyumvikanire n'ubundi ntibiri bukore icyo kibazo cyo kugenda gahoro mu mabisi mu ma taxi voiture kirahari kandi zirakora ruko bimeze ni iki cyemeza ko moto urimo uvuga ko nta bihari icyo kibazo cyo navuga wigeze kuvuga ikibazo cya network nicyo na ikibazo cya internet nicyo navuze kukitabaho ariko ikibazo cya network kirashoboka cyane bitewe naho mu taxi menari cyangwa se bitewe n'amasaha yatangiriye datanga urugero nge nateze taxi ejo vi Kimironko njya kuri stade ariko yacanye mubazi n'undi turi mu rugendo uvuga ngo acanye mubazi gucana nuko acana telefone yawe irabanzi loading nitangiye ku loadinga uwo mwanya wose rikuntesha umwanya namujise ko tutagenda ati mubaze nibwo nkicana umva ni ikosa ry'umushoferi kimwe nuko rya bikosaga mu motari bitewe n'igihe wayitangiye hashobora no kugira ikibazo cha GPS hakajya akantu k'umutuku ngira ngo abantu ndi kubwira yaba umutari cyangwa umutaxi man arabizi ako kantu k'umutuku kagaragaza ko nta GPS iri kuboneka at the moment cyangwa se icyo gihe arimo kubikora n'ukubera ko abikoze vuba yihuta kwerako ari umugenzi abonye ase yakiteguye nk'umuntu w'imi business akaba mubaze yishyizeho icharginze ifite umuriro neza ko icyo kibazo tutakabonetse cyangwa se icyo kibazo ushobora kugaragara igihe cyose yaba ari ahantu network wenda MTN cyangwa se Airtel itameze neza kuko ibyo zombi turazikoresha igihe ibyo njye bitameze neza ni ibintu tudashobora gukontrolinga ni ibintu bihari kandi bizakomeza biba improved gahoro gahoro bizakomeza ngira ngo yaba MTN ikomeza yagura iminara ndetse na Airtel ibyo ni ibintu twe tudashobora gukontrolinga ntabwo dutanga network ariko ku muntu we ushobora kuba yahaguruka ari bwa kicana cyangwa se atigeza yitegura nk'umuntu uri mu kazi icyo ni kibazo cye nibaza ko atayikibazo cya mubazi zanyu zizishyurwa igihe kingana iki zizishyurwa ngahe mubazi yacu ubu ngubu bihagaze 148 ibihumbi 148 cyaya yitaye tuyimuhera ubuntu tumuhana na GPS y'ubuntu tumuhana ibikoresho byose kwicharginga umugenzi atwashaka gucharginga nawe ndetse na GPS ibiri munsi iyo GPS mufasha iki kugira ngo igihe cyose yayitaye tuyibone igihe cyose yabatwaye cyangwa se undi muntu yamutwariye nyiri moto ashaka kumenya amakuru yayo turayamuha nyiri moto wenyine yanditseho ni wenyine tuha amakuru undi wese uje ku ruhande ntitumuha amakuru cyetse yamusinye yabimwemereye so ibyo byose dutanga tubitangira ubuntu noneho aho agera akavuga ati nkeneye ibi nkeneye ibi ndavuga abandi historique ayikeneye igihe cyose yabashaka kugura ikintu kuri loan cyangwa se ku nguzanyo ya banki historique turayimuha kandi tubara yuko uko mubazi mubarira ntibingana nuko yafataga amafaranga akayarya ku munsi iyo yafasha akayarya ntago bayavesheje ku munsi ariko yashoboye kuyabarira muri mubazi twe tumuha historique akavuga ati ku kwezi nshobora gukorera 2400 ariko yashyira mu mufuka ntago bigaragara so nuvuga ngo icyo banki imwizerera yamwizereka avuga ati uyu muntu abazwa muri yego afite GPS dushobora kumuha credit y'indi moto akaba yatwara ndetse akishyura aciye muri yego so ibyo ni ibintu twagerageje kuri taxi kandi byarakoze ubu bari kwishyura neza nyine gyewe ntabwo umbwiye uyu muntu azishyura wambwiye ngo azishyura 1440 n'umunani igihe yayibuze cyangwa se ntacyo yishyura se ntacyo yishyura ari amafaranga mu bakata nayo cyose icyo yishyura nicyo yishyura ku gihe yakoze ku rugendo ku rugendo hari amafaranga tuzajya tumukata yagenwe na rura yari buze kuvugaho urayavuga kuko ni nyabaza ndasobanura icyo ahagarariye ariko sindi uvuge ngo nangahe cyahagarariye niki tumukorera tumukorera maintenance ya mita yiwe nkuko wabuze ni ikoranabuhanga ni ikintu ni telefone nkuko nanjye igiye kumera nka telefone ko nabyita ntikora nka telefone ariko nayo ni version ya telefone igihe cyose yapfuye atugarukaho tuba dufunga amasaha 24 atugarukaho akatubwira ati iki kintu cyapfuye ndashaka ko mugikora vuba aha kandi nsubire mu kazi
tukagikora neza agasubira yihuse cyangwa se igihe cyose kidakozwe ku masaha tuhita tumuhindura tukamuha yindi ibyo nyo byose turabibara tukabara yuko tumuha charger igihe cyose yatugaruye charger yapfuye akayiduha tudorengi yapfuye turamuhindura ku buntu urumva igihe cyose yaba atayigaruye akaba wenda yayigurishije cyangwa indi mpamvu ahangaho arayigura so icyo cyose ya presentenze ikintu kigaragara neza turagihindura nyine ndibaza ibihumbi ijana na mirongo ine n'umunani abyishyura ari uko yayibuze ariko noneho ukagira uti ibindi byose tubimuhera ubuntu kandi igihe ndumva atari ubuntu uko mubakata kuri buri mugenzi kuriya kubakata kuzamara igihe kingana ndashaka rega urimo urashaka kuva urimo urava mu bintu nakubajije ariya amafaranga mubakata yo ngayo yo ku mugenzi buri gihe iyi ni business ya yego mumureka yisobanurire kubera ko yego impamvu ndi kuguca mu ijambo ni ukuri muva mu kibazo nakubajije ukajya mu bindi ni ukuvuga ngo aya mafaranga mubakata buri gihe uko abonye umugenzi mukamucajinga muzayamukata ubuziraherezo azagera igihe muvuge ngo ibyo twakoranye kontra twasinyanye niba ari imyaka ibiri irarangiye igendere bizagenda gute ndabanza nsobanure kuri iyo ko yatumucajinga ku rugendo ku rugendo hari internet tumugurira iyo internet ngira ngo nk'uko abantu bamwe bagiye bavuga ati hari bamwe batari bafite internet nuko batakoraga kandi ibihombo sometimes companies iyo zivuze ati reka ndekere kumuha internet nawe wenda bavuga ati ndayimuha se takora warashe ku ntego ndongera guca mu ijambo ndashaka kugira ngo nsobanurire abatwumva babyumva muzabakata mu gihe kingana iki ubuzima bwabo bwose nicyo kibazo nari nabajije reka ku mafaranga niko utanyemera kubisobanura neza reka mbere hari rerura oya Arlette uzi impamvu ndimo nanga kukuzamurira mikoro iyi ni business ya yego yaraje irayiba presenta muranyurwa mu yandi magambo ntabwo nshaka kumufasha kudefenda business yabo hano ahari nka yego kimwe nuko n'undi muntu mu yindi kampani yaba hari impamvu nshaka ko abisobanura niba umugenzi atazi amafaranga umumotari atazi igihe kontra izarangirira y'ibintu arimo kwinjiramo akaba atazi amafaranga bizarangira yishyuye akaba atazi igihe azamara byishyura yego are ntabwo ndi biri ikiganiro turagisa ntabwo biri urihangana wakihanganye tukavuga nkundiye nagusubiza kubera impamvu ntashaka kunsubiza ni uko nabajije yego reka yego asubize nashaka gusobanura impamvu ari ntushobora kuba umurenganya sinzi niba ndi kuri icyo nshaka kuvuga ni uko yego moto yego yatangiye business ariko twebwe turi urwego rugenzura ama serivisi ba yego nibo reka tubyite ko aribo igitekerezo cyavuyemo ariko ahantu urwego rugeze iyi serivisi igezemo ni serivisi igenzurwa ariko muyigenzura kuko ihari ikora ndashaka ngo nze dusobanurire ibyo ikora nitugera mu igenzura ndacyakomeza kuvuga ngo uko yego yayitangiye ni ukuvuga ngo twe twaraje kuko tuyigenzura hari umurongo twumva kuyiha iragenzurwa mu byo twakoze muri iyi minsi hari no kunoza amategeko agenga iyi serivisi iyo serivisi yageze muri rura nk'ikintu kigomba kugenzurwa hajyaho umurongo ubwo rero niyo mpamvu nakubwiraga nk'arine kumubwira ari hano ahagarariye yego muto ariko iyi ni serivisi isigaye igenzurwa ifite umurongo wahawe niyo mpamvu nashaka gusobanura reka nkubwire serivisi iragenzurwa ariko mugenzura iki ikintu gihari gifite ibyo gikora gifite uko gikora kandi tukagerageza kugira ngo gise mu bantu bose nta kibazo ibyo gihe ntabwo mbyanze icyo nshaka kubaza Aline ntabwo ndimo murenganya niwe ibi bintu niwe ubishinzwe muri yego ni business ashinzwe ni ibintu akora kuri poste ye mu yandi magambo impamvu nshaka kabisobanura kandi akarasa ku ntego ni uko nshaka kumenya ngo abamotari bazishyura bazabakata ubuzima bwabo bwose ibyo ni ibintu yagombye kuba zikamemo ntabwo ari ibintu ruriri buze kumuvugira none se kuki adashaka kubitubwira ni ubuzima bwabo bwose bizamara umwaka bizamara amezi atandatu twabivuze izo kontra yanabivuze kuri kontra twabasabye oya ntabwo niba yabivuze nta kibazo reka bisubiremo muzabakata igihe cy'ubuzima bwabo bwose cyangwa bifite igihe bizarangirira icyo nasobanuraga icyo tubakata hari impamvu tukibakata kandi amafaranga tubakata asubira muri ako kazi navugaga harimo interineti
harimo uko tumukorera maintenance harimo yuko twicara hari ya hakaba ari umukozi wicaye urindira kumuha abagenzi wanyihanganye nka gusobanura hari umukozi dufite kuri call center aya masaha ntabwo ndimo nkubaza impamvu muzabakata ndakubaza igihe muzabakata sinzi niba mu kibazo hari hari reka mufashe nuvuga ikigenderewe ubu ngubu uzi ikintu ngiye gukuramo abantu banyandikiye benshi bambwiye ati yo business ntabwo ari ya yego ni yarura none kuki atabasha kuyisobanura ugashaka kumufasha ndo ndamufasha ko nubundi ni ibintu twirirwa dukorana wenda nuko mfite icyo nshobora kuvuga gishobora gutuma dusubiza icyo kibazo ufite ikigenderewe ubu ngubu uko twafashe umurongo twafashe nuko umumotari atagura mita ngo aze ati mfashe amafaranga ndayatanze mumpe mita nkuko bivuze ni mu rugero mita iri muha hejuru y'ibihumbi ijana na mirongo itanu ntabwo wagenda ubwire motari ngo zana aya mafaranga umurongo wafashwe ni ukugira ngo aya mafaranga agenda akurwaho buhoro buhoro kandi ibyo wibuke ko biri buze muri cya giciro twakomeje kuvuga twitondeye kitazavuna ndacyandanye bananyongeje igiye kurangira kandi ikibazo nabaje kuva saa 2 n'igice ntago muri kugisubiza kubera iki motari adahabwa uburenganzira muri contrat bwo kumenya ngo ibintu mfite nagiye ni nkuko saba loan muri bank ubuze ngo nzishyura imyaka 5 n'ibiri n'umwe n'amezi 6 azishyura igihe kingana iki icyo nicyo kibazo hari contrat bafite ifite igihe wakitubwiye se koko nyakubahwa ariko icyo nshaka iyo impamvu nanga nimvuga iyo myaka impamvu idasubiza icyo kibazo nicyo nari ndasobanura umumotari ubu ngubu icyo dusaba uyu mushoramari nuko motari agomba kuba afite iki iyi mubazi ikora neza ariko motari afite duro zo kumenya ngo ibintu ndimo nzabimaramo igihe kingana iki mfite duro zo kubivamo igihe mbona bitanyungura ibyo ni ibintu mwagombye kuba muje kuduha nona niba ibyo bintu bidahari mukamutugura ngo gahunda izatangira ukwezi gutaha biziracyapfa bitanihira mugani w'abanyarwanda motari uzishyira igihe kingana iki nyakubahwa Daniel murakoze ndagira ngo mvuge ku tuntu tubiri icya mbere bari abagenzi bavugaga ati bajya batubwira amafaranga tugiye kugendera mo mbere yo guhaguruka moto itandukanye na bisi bisi ni ukuva ukajya muri gare Kimironko motari azishyura igihe kingana iki ibi bintu arimo guhabwa murabakuriye mwaraganiriye amakuru yose batubwiye ko muyafite umotari azishyura igihe kingana iki azakatwa urugendo kugeza ryari ndagira ngo igitekerezo cy'uburyo umumotari akoroherezwa twakigizemo uruhare kuko turabahagarariye ubundi mubazi yaje mbere umumotari agomba kubanza kwishyura 250 nuko wenda babigabanyije tubona ni amafaranga menshi mu by'ukuri na moto ya 250 ibaho noneho turavuga atari uko bisa kose 250 niyo mubazi yabazwaga niyo basabaga ariko njyanye muri mubazi danye nakubajije ni ikintu kimwe motari azakatwa amafaranga ku mugenzi igihe kingana utwemerere erega ikibazo si ukwemerere kunjyana ku ruhande ushobora kuba ufite uko wabisomye ufite uko wabyakiriye reka ariko natwe twubahe tubikubwira uko tubizi ntabwo nabangiye ikibazo ntimurimo kunjyana mu cyumba ikibazo turakikubwira kandi reka tugendane noneho tugendane motari azishyura azakatwa amafaranga igihe nibyo ndi gushaka kukubwira nibyo nshaka kukubwira urumva ku radio turimo turasobanura si ukujya impaka no gutongana buri muntu arasobanura uko abyumva ukuri kuzagenda kugaragara kwaho ukuri ariko wowe ntabwo kutubwira uko ubyumva uko mbyumva rero ndakubwira uko biri nkubwire n'uko mbyumva abamotari mubazi yaje ubwo ndashaka kunyura mu mateka kugira ngo ntabwo nyashaka amateka sitopure banyongeje yaje hari igiciro ni igihe kingana iki ako kantu gusa haje hari igiciro cyagenwe kuri mubazi tubona mu matara amafaranga atayabona duhitamo kuvuga ngo iriya interineti biriya sabwa rura twagiye n'igiciro twese twicaye tukareba n'ibyo umumotari abazwa tukareba udufaranga yajya akatwaho kontari igahabwa igihe cy'imyaka ibiri bikazahura niyo kontari n'utwo dufaranga agenda akatwaho turi mu interineti turimo iriya mubazi ubwo biri mu bikoresho kugira ngo interineti ubona ikoreshwa akatwa mu gihe cy'imyaka ibiri se ubu ni ukuvuga ngo amasezerano kontari iba ifite imyaka ibiri ni ukuvuga ngo umumotari nyuma y'imyaka ibiri bakavuga ati wenda nimba ari igihumbi akoreshe ni urugero ntibyo gutanga harava hatanu aya mafaranga atanu harimo ya mubazi harimo interineti urabyumva harimo kuba yakosorerwa ibi harimo ibi nuko bimeze ibyo bintu uko bimeze uko nguko rero nyemerera nkubaza ikibazo nk'umuyobozi w'amotari ucana muri studio uyu mumotari azakatwa igihe kingana iki imyaka ibiri nirangira azagenda akora business nta kintu azongera gukatwa n'abantu umumotari igihe cyose yakoresheje mubazi
mubazi kugira ngo ikore nuko ifite internet mubazi system kugira ngo system kugira ngo ikore ariko icyo giye nabwo bitwaba tujye guteza akajagari reka nkwereke ibintu bifite control amafaranga yo kwishyura umuntu cash yendo motari ndi muri business cyo kugira ngo afata na credit muri banki abandi ngo ayishyure amezi atandatu ndakwishyura cash amafaranga yawe ya mubazi ndigurira internet ibikoresho nibifa shyiraho business hariya y'abantu bazabikora njye ngenda gukoresha nishyura amafaranga tugura imodoka nago ejo aho icyo gihe reka manze nkwereke ni byiza tutaza no kwibabya abantu turi kwitangaza amakuru mubazi banze umenye ngo kugira ngo izi hari impamvu yaje hari impamvu ruri irimo hari impamvu polisi ikurikirana ntago rero buri muntu uzamuburetse ndayisobanura ndayisobanura ntago uzajya kubwira ngo uri muntu ngo igende wigure internet hari impamvu izi company zifite ibyangombwa zifite lisansi buretse nyumva hari impamvu nubwo izi company bari muri business nubwo bari muri business ariko bafite lisansi babwanarura rura kugira ngo iyibahe hari kishingiraho ireba ngo abantu bazashobora gukora konti yawe umutari ntiyemerewe kwigurira mubaza ku kanya ngo ayishyure byose ibyo asabwa bikoreshe icyuma cye n'igipfa ajye ku cyuma ntabwo byemerewe kuko twabonye bose batabona ubushobozi niyo mpamvu twabahitiyemo uburyo bumwe bushya kugira ngo tumenye kontrol yabo urakoze cyane hanyuma rero dusoza reka mbashimire iki kiganiro uburyo twatwaye n'iminota y'abandi ntikirangiye uzagitegura ahubwo nk'iminsi nk'umunsi nzabagarura abantu mudukurikiye mu mbabare nzabagarura icyumweru gitahanze wagira ntegura ikiganiro nk'iki ngiki wenda twaguha details za projet noneho ukamenya uburyo wenda ubazamo kuko kugira ngo ahubwo wowe ugenda witegure neza uzamenye ukuntu usubiza reka mbashimire cyane nshimire abatumirwa bacu kubera ko akenshi birangiye gutya gihe biba byaryoshye kubera ko iyo umuntu aciye ku ruhande cyane bituma iminota iba myinshi nacyo cyatubayeho hanyuma bigatuma n'abantu badasubizwa ibyo bagombaga gusubiza kubera ko nyine ibisubizo batabiduha ariko nta kibazo ko ari mu kwezi mu kimwe kimwe nzabagarura hano kiganiro cya rubyumva utena Anne Marie niwe mwiza reka nshimire Arlette Rwakazina akaba ari umuyobozi ushinzwe guhanga udushya n'umutekano muri mu by'ikoranabuhanga muri rura nshimire cyane Arino w'amahoro ni yaje aturutse muri Yego Innovation nshimire cyane Ngirambe Daniel umuyobozi w'abamotari mu Rwanda hanyuma rero mbabwire ngo ikiganiro byo mfite nakagaruka nshimire cyane bisangwa nganje Benjamin watwihangana iminota 10 ningahe yose wakoze cyane no kuri nyagasana guha umugisha ikiganiro tuzagisubukura ubutaho ngire bagaruke dukomereza aho twari tugeze abayobozi banyu impuguke n'inararibonye ibitekerezo byanyu tukakubariza ibibazo bizana umuturambye ikiganiro ubyumvute kuri Kate Radio.